Sandrine we bite sheri, yoo warantegereje urambura mwana wanjye, isi ntabwo itworoheye ariko nanjye singoheka kubera ko ntarakugeraho, ko nzi ndeba ku kavaburayi, nanejejwe no kuba warabyaye umukobwa, ariko kubera yuko iminsi yanga ikamperana niyo mpamvu nagize uwo nohereje abo bana banjye bo muri Surprise Empire Rwanda ngo baze bakurebe bamvunyishirize, arejareje ubundi nanjye ndabona kugezeho umwana wanjye. Cyo rero ukomeza wumve, impundu zikomeze zivugira urwunge kwawe wowe mpundu Sandrine na Janvier wawe, kandi uwo mukobwa umubwire uti Nyampinga we, mukuru wawe azakugeraho mu minsi mike. Mbifurije ishya n'ihirwe, mukomeze mumererwe neza, uburinzi bw'Imana bubabeho, kandi n'abo bana nohereje bava aho ngaho bakomaza irungu, kuko ndabizi neza barabishoboye. Niyo mpamvu ari bo nahisemo gutuma bo muri Surprise Empire Rwanda. Ibirori bya mbere bishingiye ku rukundo, amateka agaragaza ko bimaze imyaka miliyari arenga kuva ku bya Adamu na Eva, n'amagingo ya nta birori biragaragaza ubudasa nk'ibyateguwe na Surprise Empire Rwanda. Ese nuwe wagize isabukuru y'amavuko cyangwa murishimira imyaka mumaze mubana? Ni umunsi mpuzamahanga nka Mother's Day, Saint Valentin cyangwa n'iyindi minsi wanatunguramo wawe ukamuha Imana ifite icyo isobanuye mu rukundo rwanyu. Ni ukuzamura abakozi mu ntera cyangwa murishimira ibigwi mugezeho nko kuzamurwa mu ntera cyangwa guhabwa izindi nshingano. Urashaka kugaragariza umubyeyi cyangwa indi nkuramutima kuzirikana ibyo yagukoreye. Diaspora turabizi murashaka gutungura abanyu, ariko kandi kuhaboneka biragoye. Turi inzobere mu gutegura ibirori nk'ibi kandi turi abanyu. Ni ukubafasha ibirori nk'ibi bikagenda neza nk'uko mubyifuza, kandi bikanasiga amateka atazibagirana hagati yanyu. Nimucikwe n'aya mahirwe Surprise Empire Rwanda tubazaniye, turabibafashamo nubwo mwaba mudahari. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788318860. Iyi nimero iba no kuri WhatsApp, cyangwa 0752599106. Wanadusanga kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu zose ni Surprise Empire Rwanda. Surprise Empire Rwanda, happiness and love. Uje kureba Alphonsine. Hari abantu badutumye. Turi Surprise Empire Rwanda, turi kampani itugura amanane ko badutumye bakuze kumusura. Ishikiriza turamutunguye, ntabwo twamuvugisha byaba bigeze turamutunguye. Rero urumva turakomanze tuje gutungura icyamamare nka Surprise Empire Rwanda, ariko urumva ntabwo tumutubago twebwe turi intumwa. Iki cyamamare tuje iyi ni icyamamare y'ibogari yowe ikiri mwana cyane. Hano aya ni turabatera amatsiko turabereka, ahubwo icyo bagomba kumenya ni icyamamare. Ni icyamamare, cameraman nabo bari kubanga muri Surprise Empire Rwanda. Ubwo kano kanya guma hano tugende turebe kino cyamamare. Guma hano urumva ari icyamamare, urumva ni umukobwa se. Abisa tugere tumutungo ibibazo badatungwa. Urumva hari gukurikira hiki nadatungurwa turabisubiza. Turabisubiza ntabwo bibaho kiretse twayibye, ariko ingenza yacu yamaze kwemeza ko ari hano. Yego dufite ingenza murakoze. tubane kabisa. So ngira ngo murabona ko tuje gutungura icyamamare hano, turebe se icyo cyamamare murafora ni iki cyamamare, kamukomange turebe nimba bari bimbereye kandi ngo bite icyamamare. Congratulations Alphonsine, uraho tukuguye gitumo. Uyu ni umuntu dusanze rero bari kumwe
ubona ko Alphonsine icyamamare cyacu surprise Empire Rwanda iramutunguye musura nta mahwa kabisa rwose nta mahwa ariyo murakoze ingano hehe so rero njyewe nitwa Uranzi nitwa Sibomana Emmanuel turi mu izina rya Surprise Empire Rwanda twe turi intumwa hanyuma tukaba ndi kumwe na bagenzi banje n'amabajakazi abanyabagenzi banje n'umucontent creator ukomeye ariko n'umukozi wa company ndetse n'uyu musore na none team ngari tukaba rero tugutunguye twifuriza ibyiza byinshi cyane reka turimo tuzikuneka no gutata no gushaka amakuru sindi umunyamakuru usa n'ubizi kandi tuba dufite ingenza n'ikibishinzwe ni umuntu tuziranye umuntu ingenza ni umuntu tuziranye arakuzi byanze bikunze twavuganaga ntabwo abazi neza ahantu uherereye so rero tugira ngo tugushyikirize hano hari envelope yakugeneye igikoma cy'umubyeyi ni umubyeyi wadutumye so rero arakwifuriza ibyiza soma hariho n'amagambo yanditseho felicitation ni mwonkwe hanyuma turagira ngo dusabe na sister wacu harimo n'iyindi mpano yakuzaniye umutsima rero ino ni Surprise Empire Rwanda ni company ifasha abastari n'ibyamamare n'abantu batari abastari kuba wadutuma ku muntu wawe wagize anniversaire wagaraduwetinze ukamutungura atabizi akabona umugore ariko agomba kuguha ingenza kuri iyo ngenza igombe kuzi wa muntu ahantu aherereye 100% kuyo tutari bumushe ufite imbwa? Ufite imbwa ariko muri mu gikari nikurinda ni umutako gusa ari kurinda n'umutekano so ubwo rero twebwe company ni ibyo ngibyo dukora yaba ari umusitari umuntu utari umusitari aradutuma tukamutumikira dukorera i Remera yayo nguko rero hanyuma rero sister wacu hano hari keke yateguye twateguye ariko badutumye twe turi intumwa reka mukanya badutumye twe turi company twatumwe nyine ngo tugutungure inde wabanumye umubyeyi mama oya ntibishoboka se ntabwo bishoboka abantu byose gusa ngo tugutungure nyine mama mama wanjye cyangwa muri filime muri filime mama umbyara mama wawe yadutumye ibyo tuvuga turi kuza ngo tugutungure mama wanjye yo mother none se twadukoresha kubera iki none se gute abatuma kandi azi hano yakwize kandi Surprise Empire Rwanda ibikora kinyamwuga kandi ari n'umubyeyi tutagomba kumuvuna nijoro twavuganye none se Surprise nyine gutungura bivuze iki none muri no kumbesha mama kabone niyo mwaba mwari kumwe mu kanya mwisahi ntabwo yagomba kutubwira kuko nagomba kubibanga muri kumbesha ko mugagenda mu kazi oya nibanga twebwe tugira ibanga ariko urumva ahubwo karibu hano Alphonsine nk'icyamamare hanyuma ushobora kwibaza ngo ino mpano hari umuntu turi buyihe umwana bebe aranaryanye zana icyuma zana icyuma kirahari turakifitiye muragifite songira ngo bana guys uyu ni Alphonsine icyamamare mpuzamahanga muri sinema nyarwanda byamurenze hano turiwe
ubona ko kabisa ewa ni mwisi y'abasitari, mwisi y'ubwamamare nkuko njya mbibabwira, isi y'ubwamamare. No kuntu aba hano heza. Francine wanyu icyamamare mpuzamahanga. So hanyuma icyuma Ako se ngende ndi kubona ibintu bikumbaho ndi. mama wawe watumye kaje mu cyuma ifoto kamufata ifoto kumwe yakugeneye hanyuma namara kwikata ubundi mu icyuma Ngaho. mu bigenze naza gufasha kandi kwati ngwino umufashe n'abandi bari hano mu rugo ndetse de be part of this so surprise Ari surprise hano guys ni Alfonsina ni muonkwe hanyuma ndagira ngo wenda imbere ya kamera za Surprise Empire Rwanda utubwire uko byakiriye amarangamutima ibi bikubayeho bwakangahe muri uyu mwaka cyangwa mu buzima bwawe bwose. Utubwire uko byumva uko byakiriye muri uku kwezi n'inshuro ya kabiri. bagiye baza bafutunge ubu ni mu kabiri banunguye ariko nyine ntabwo ndi kubyumva. Uwagutunguye se yari umufamiliye yari umusitari byameze bite? Abakina filime. Hanyuma rero kuba by'umwihariko kampani Surprise Empire Rwanda yagutunguye bivuze iki? Yabaye intumwa nyine kaza yatumye. Ntabwo ndabyemera neza nk'uko mwabibwiye ngo ni mama wawe kandi mu kanya yagenye ubutumwa ufite uraza kubwumva bya byose uzi amajwi ijwi rye urarizi uraza kumva ko ari we cyangwa ko atari we. Okay. Reka nizere yuko ari mu kanya turakumvisha ijwi rye. Hanyuma iyo ubona abantu umuntu agutekerezaho by'umwihariko umubyeyi ubundi umubyeyi ugutekereza akanabigaragaza mu bikorwa bisobanukira cyane cyane ku bantu badaha agaciro ababyeyi. Cyambere nuko bakunda kuvuga ngo akabura ntikaboneke n'umuntu mama w'umuntu reka mvuge ngo ni ikintu kuko nibwo umuntu ni ikintu utabasha nyine gusobanura, ntabwo yasimbuzwa, ni wa muntu uzabura mu buzima, ntabwo wabona uwamusimbura. Mama w'umuntu nyine iteka ahora ari mama w'umuntu, umubyeyi w'umuntu nyine noneho afite w'umumama. Ni ikintu kirenze kuko ni wa muntu uba mwarabanye amezi 9 nyine ntasinzire umunsi kundi akagaragurika akakubyara ntasinzire agakora uko ashoboye kose ukamukoreraho ukamwangiza buri kimwe cyose akabyihanganira agasitiragoringa. Kenshi abamama baranasitiragoringa akagira byinshi yirengagiza kugira byange byakunda agukuze. Hari abavuga bati by'umwihariko abasesenguzi mugendanye n'imibanire y'abantu mu miryango bati iyo umukobwa yashatse umugabo akabyara yabyaye bwa mbere nibwo amenya agaciro kamama we n'icyubahiro amugomba. Byaba ari byo bifata gute? Cyane none akarusha iyo wabyaye umukobwa nibwo umenya agaciro kamama wawe. Yego ndamukubwira byanze. Ese uvuze n'icyo kintu wadusangiza urugendo rwawe gusama ibihe umuntu anyuramo by'umwihariko umukobwa ugiye kubyara bwa mbere cyangwa se n'ubwa kabiri abantu hanze batari bazi niyo by'umwihariko nk'icyamamare. Njyewe bwa mbere ni umwana wa kabiri ariko bwa mbere nabyaye umuhungu. Bwa mbere inda yarandiye navuye kwa muganga mbwira mama tima ni ubuzima aho nagukosereje aho nyine nagukoreye ikintu umubabare ubu nibwo namenye ububabare wahuye nabwo udakunzana ku isi. None ejo bundi bwo mbyara umukobwa byari ibindi naravuze ubu noneho mama wanjye ngiye kumwita Mukorombone. Mukorombone nibwo nahise umukobwa araryana pe inda umukobwa yarandiye ndabyimbagana mu maso dore ari kumwe n'uyu mushiki wanjye guhagarara biranga ikintu cyose kiranga. Namaze kumubwira none ndavuga ati mana yanjye mama ntekereza nyine ukuntu yatubyaye turi abakobwa gusa ndavuga ati ni intwari yanjye ntabwo nabona uburyo bajya bavuga bati iyo umugore atwite ngo habe cyo ngo gutwarira kumva ashaka ikintu no guhurwa ni iki watwariye ugishaka ni iki wumvaga wahuzwe?
udusangize iyo experience kitubwira abakunzi babimenye rwose uretse ya mbere numvaga ataka igipimo kandi byo murokore yego iyo watwariye byagenze gute barayikuzaniye kiboga singiye kubeshya mu minsi ya mbere rwose ariko ntitamva no ku nkoko abantu bazi ko abantu bikundira akanyama nayo nicyo kintu nakuze ariko nyine bigenda bihinduka ntabwo byigeze bingora cyane mbizi hanyuma se ubona uyu munsi ni iki mama wumva umugomba ni ikihe kintu wumva umugomba kikuye mu kumutima ntabwo n'ikintu namwitura n'ikintu na kimwe gusa mu gihe akiriho njya mvuga ati nzagerageze wenda sinabona ikintu namwitura ariko muri iyi minsi kumwe cyangwa mu gihe agenewe kuvuka abazima ntabwo mba nshaka ko yababara ikintu cyose yakenera gifite ubushobozi cyangwa byakunda ndagerageza hanyuma rero experience yo kwa muganga urumva uri cyamamare waramamaye ibi byo gushimira Imana ese uri kwa muganga nk'umubyeyi nk'abandi bose byagenze gute mu bijyanye na experience y'abasitari bashobora kuba baraje kugusura abazanye amakamera abashaka kuyinjiza bakabangira experience yo wayidusangira konti leta icyamamare aratwite bamwe barabivuga kandi ibanga nagarega bapfa kubimenya urumva iyo umuntu inda yamufashe bya original ntabwo babona umwanya wo kujya gupostinga n'ibiki byose abenshi babimenye nabyaye already ntabwo natinze kwa muganga ntabwo rero iyo uri kwa muganga serivisi z'abaganga twese badufata kimwe gusa nyine ntabwo kabura abantu bakajya bakubona abantu baje kubera kwa muganga rufatina nawe ukagira complexe yo gusara cyane bikigaragaza mu bantu ukifata ariko byanga nyine ugahita wirekura ugashiduka byabaye ariko serivisi zimeze kimwe kwa muganga hari n'ikindi bavuze cyo gushima umubyeyi wawe ariko ntitwabura no kuvuga kujyana nk'uko uri umukristo kuvuga mu bijyanye n'amashimwe y'Imana urabizi ko mu bitaro hirya no hino haba ari mu gihugu haba ari mu mahanga hari ababyeyi bapfa bari kubyara cyangwa akabyara umwana upfuye ariko wowe umwana ufite ikibazo ubumuga butandukanye wowe uri muzima umwana ni muzima urashima Imana ni iki wumva kikuri ku mutima bavuga ku mbaraga z'Imana waba warabonye Imana ku kigero kingana iki nabonye Imana umwana wa kabiri ntabwo mbisubiramo ko akenshi ndabivuga ariko ku mwana wa mbere nahuye n'ikibazo cy'umwana n'amaguru nshimira n'Imana ko namufuje agakira so rero nyimara gutwita umwana wa kabiri numvaga ari kubizanira nka mbere ngira ubwoba cyane ariko kuva ku munsi wa mbere menya ko nite ndamusengera kugira ngo akanwa ibyo twatuza umuntu wacu twizeye birakoreka nkajya mwaturira amagambo meza ugomba kuba umwana muzima umeze gutya na gutya uteye gutya na gutya mu kwizera nyine Imana rero yarabikoze bishe gusenga kwanjye imirezi umwana w'umukobwa muzima gafite ikibazo kimwe hanyuma hari igihe tubona nk'umusitari nk'icyamamare mwakoze filime kuri YouTube views za miliyoni amarayika amakomenti reka sinakubwira ariko wagera mu kibazo ukisanga uri wenyine haba ari nk'umubyeyi mu bibazo bisanzwe ubuzima bwawe nka Alphonsine mu bihe byo gutwita no kubyara abasitari baba barakubaye hafi ku kigero kingana iki cyangwa bakubaye hafi kuri social media ariko ubuzima busanzwe baragutererana mbese ukuri kubera ko ngiye kuva nasama n'ukwezi nabyariyemo narakoraga rero ni abantu twabanye umunsi ku wundi mu gihe nari ndi kuri telefone nari mfite imbaraga bakamba hafi nkakina nka sene turica uruhuke bebe wacu atagira ikibazo n'abandi kugenda afite nka baga bakantwaza nakina bakabona banzaniye amazi umubyeyi wacu ni agati nk'uko we mumutekera agatoki umva nta kintu nshinja rwose abantu dukorana mwarakoze cyane narababonye kandi burya ni inshuti ibonera mu byago no mu byiza mu basitari bose ninde musitari wagutunguye bikagukora ku mutima benshi barigaragaje ariko ninde wagukoze ku mutima vuba sinzi ko yankorera ibintu yarantunguye ntabwo ari umwe ni timu iherutse ku bw'umwe ya surprise nk'uko nabindi twabwiye ngo mubaye aba kabiri ni timu nginamo ni filime nshyashya yitwa amarira y'umugeni umusibo ejo baje kwa kangahe baje dimanche ubu turi mardi baje dimanche barantunguye ku rwego ntabwo nyine ari ibintu utiyumvisha ushobora kuba ati umuntu yagutunga ariko ntibiba ari ibintu
byatari biri grave ariko noneho bankoreye ibintu mu buzima ntakekaga kandi ikindi ni timu tutamaranye igihe kinini ni film itaramara n'umwaka ni abantu nyine ndi mushyashya muri bo ariko baranezera hanyuma Rufonsina w'imbere ya kamera Rufonsina kuri social media Rufonsina mu itangazamakuru tubona nk'icyamamare atandukana he na Rufonsina muzo busanzwe inyuma ya kamera nyuma y'amarido batandukanye bahuriye hehe Rufonsina rero muri filime mumenyereye utera imigeri ikigoyi nyine usetsa abantu ufite ubugoryi bwinshi ibyo ni akazi Rufonsina bisanzwe wo mu buzima busanzwe ni umubyeyi w'abana babiri yego ufite umwana w'imyaka 10 akagira na bucura bw'umukobwa utarusa n'ukwezi ufite umugabo ubwo nyine mba ndi umubyeyi nk'ibisanzwe umubyeyi byose buriya hari umuntu ngo yaba hari Rufonsina harize karate kuno bukona ugira gutera imigeri ntiwabura indwanya ugira amahane yaba byita n'amaronko hanyuma hari igihe tujya tubona umusitari yakora ikintu kikamamara abantu bakaza bamwigana tujya tubona no mu itangazamakuru hari abajya bigana ba Alphonse Muhire-Munana n'abandi batandukanye namwe no muri sinema hari abigana abandi ariko twabuze umuntu wafitinga impano yana cyane mu buryo wagitinga ari kigoyi ubona biterwa n'iki iyo mpano yawe n'iki ubikesha Imana yangere waruvuze ngo abigana abandi ukumva murashatse kuba mfata nko mu itangazamakuru hari abanyamakuru bashaka kuba Alphonse Muhire-Munana ku ngufu rero impano yawe nabango isa nkaho yihariye bira bintu byaje gute ubikesha iki biriya bintu rero kuba unique ari abantu batabisobanukirwa ngiye n'ubusanzwe kavukira iwacu mu Gisenyi niho haba bagoyi ariko ntabwo nahakuye urumva nimba narageze mu Kigali 2007 urumva ko naje kera kandi ndi umwana urumva nagize amahirwe yo kuba ahantu bakoresha ruriya rurimi so rero Clapton akimara kumbwira ko dukwiye gukina filime y'umuntu wo mu cyaro nahise mubwira ati why not nakoresha ururimi rwo mu cyaro koko ntabwo nabyibukaga nyine ntabwo niwe wakwinjije mu isi y'abasitari n'ubwamamare yego Clapton nawe nkunda kushimira inshuro nyinshi yego rero nahisemo gukoresha urwo rurimi kugira nyine bitandukana ari ukuntu umuntu uvuga ngo umunyacyaro kumva ko kwambara look yawe niyo iragaragaza ko umunyacyaro ariko yiyongeyeho n'uburyo uvugamo birajyana bidafite Rufonsina w'Igisenyi akiri umwana ataraba umusitari na Rufonsina w'uyu munsi mbigerageje n'umuntu uvuye hano i Kigali akaba yisanze hejuru y'ikirunga cya Muhabura naba mbeshye ubivugaho iki ntabwo beshye nibyo ntabwo beshye hanyuma se ko tubona abandi basitari bagira abavonse babarinda ko ntarabona umuvonse kuri ntabwo ndarugeraho cyambere nuko mba nkora nyine ibintu mba mparanira yuko ibyo nkora byagira icyo bimarira sosiyete muri rusange naho ibyo byo kuvuga abavonse buri muntu wese ariko agira amahitamo ye yego buri muntu wese agira ikimushimisha ko ngenda numva ibyo ntabwo ari ngombwa uri umukinnyi w'icyamamare muri sinema nyarwanda na mpuzamahanga uvuga iki ku babyeyi bazitira abana babo kujya muri sinema bavuga ngo ujye muri sinema ubikirara bakabazita kandi afite n'impano kandi tuzi abadamu biyubashye harimo nawe n'abandi batandukanye uvuga iki ku babyeyi nk'abo ngabo bazitira abana babo ni amakosa cyane ni amakosa kubera ko nubwo abantu biga ibintu bigiye bitandukanye ariko akenshi usanga atabyongera binabatunze yego ariko ntavuze ngo umuntu ntakwiye kwiga kuko iyo umuntu yize biranamufasha kuba mu mutwe nyine umuntu wize muranaganira ukumva ko nyine yize ariko ntabwo ari ngombwa ngo uhitiremo umwana umwana aba afite ikintu yiyumvamo kandi urugero ntabwo ari filime ntabwo filime nigeze niga ariko ni impano bihera rero ku ishuri mu maklabu danse moderne abakini ibiki wowe ibyo wiyumvamo akaba ari ibyo ujyamo ariko kugira ngere muri filime nyine ariho abantu bankundira naciye mu bintu byinshi nabaye umubyinnyi buriya traditionnel narabyinnye moderne narabyinnye muri gumagumara abatabizi batiti brown turaziranye biriya rero sinabigiremo umugisha ariko nshimira umubyeyi wanjye ntabwo yigeze akumira ahubwo ikintu ukora nk'umubyeyi uganiriza umwana amubwira ngo ibi ugiyemo ingaruka izi n'izi n'utwara gutya bizagenda gutya wirinde ibi nyine ugashyiraho igitsuri nk'umubyeyi ariko ntukumire umwana hanyuma iki kibazo ndakikubaza nk'umunyamakuru mbariza abafana bakurikira sinema nyarwanda biravugwa ko hari sinema nyarwanda impamvu itagera ku rwego mpuzamahanga ari uko bamwe mu bakobwa bafite impano itangaje bimwa role zira bita role principale ugasanga wenda bazite no kwenda babatse ruswa ishingiye ku gitsina umwanya bakavuga udashoboye wemeye gutanga bya bindi ibyo bintu abafana babitekereza gutyo binavuga muri media bivugaho iki nk'icyamamare wabarahuye nabyo tubwira ukuri ko byo nakuye
akazi ako ariko kose umuntu nagaburamo ibibazo ahura nabyo cyangwa imbogamizi byanga byakunda akazi ako ariko kose uzaburamo n'imbogamizi ibyo bintu nigeze kubivugaho kera nanjye nahuye nabyo ariko iyo uzi icyo ushaka wiyumvamo n'ikintu reka kwihutisha ibintu byagenze gute mu ncamakeya izo ruswa nyine wavuze duhura nazo nanjye nahuye nazo ariko ko numvaga ko nshoboye nzi n'icyo nshaka ntabwo nabyihutishije kuko njye mbwira abantu ngo maze muri sinema imyaka 15 naje 2009 ariko bamenye muri 2020 urumva iyo myaka yose nari maze batanze abenshi bagize ngo nibwo nkiza ariko impamvu bamenye nuko habayeho kwihangana bamenye icyo nshaka nyihanganira za mbogamizi zose nkiyima bantu bakora icyo nshaka kuko igihe cyawe kigeze byanga umaze gutakaza role zikomeye zingahe kubera ko bakwatse ruswa ishingiye ku gitsina ukanga ntabwo ari benshi ntabwo ari bose bagiye banyakiza ruswa ni umuntu umwe twahuye nyine ndamukubimira iyo filime sinanayiba ubu se yakubonye waramamaye ntagira ikimwe rero muhuye arega ni amahoro umunyabyaha ntabwo nyibona muri sinema sintahantu yagiye hanyuma hari abantu bavuga bati impamvu sinema nyarwanda idatera imbere ni abantu birundanyaho imirimo ugasanga umuntu niwe nyiri filime niwe ushinzwe amafaranga niwe meni karagita niwe byose n'iki ubivuga nk'iki niyo si turimo ntabwo nyine turagera kuri urwo rwego rwo gukora nk'abantu bo hanze kandi nta mwana uvuga ngo yuzure ingobyi etape bya etape bizagenda biza ariko ntabwo bikimeze nka mbere sinavuga ko ariko bimeze usigaye usanga nyine imirimo igiye ifite abantu runaka igenewe abantu niko babyumva ariko bisigaye byarahindutse unabirebye ubuse nko muri zacu si kampani ikomeye muri uru Rwanda ubona ibintu byabo batabikora neza n'abandi rero bantu bakorera kuri YouTube channel zigiye zitandukanye hari abagerageza hanyuma Rufonsina tukuze nk'umuntu dusoza tukuze nk'umuntu uvugisha ukuri bibaye ngombwa ko bati Rufonsina ntushyiremo amarangamutima umere nka arbitre uhumirize urebe hejuru ati duturanyiriza abantu b'igitsina gabo babiri n'ab'igitsina gore babiri bakina sinema bafite impano idasanzwe wenda hari nka festival yabaye za Hollywood mu isi aharizwa ingana kabuhariwe mu gukora filime no kuzitunganya bafite impano kurenza abandi abagabo babiri cyangwa abasore babiri igitsina gabo babiri n'abagore babiri wenda wowe wikwemo ko turabizi ko ufite impano yihariye ariko wenda ntiwishyiremo uvuge abandi nturye indimi tukuze nk'umuntu uvugisha ukuri ariko muri rusange ikintu ngiye nkunda kubwira abantu twese dukora akazi kamwe ariko ntabwo turi bamwe nge Santine cyangwa se ndi Rufonsina mfite ibyo nshoboye mbasha gukina nawe ubwawe Somana ufite ibyo ushoboye ubasha gukina nge ntabasha gukina yego ngenze gutereta ndindaya nziza yego nshobora kuba nzi gukina nsetsa abantu wa wundi uri ku ruhande nawe akaba azi gukina ari indaya kandi nge ntabasha gukina uburaya urumva buri wese afite karite ye naho muri rusange abantu bo muri sinema twese turashoboye n'abahanga byagorana kuvuga ngo kanaka arusha kuko buri wese abafite muri urugendo mu myaka 10 n'ingahe umaze muri sinema dusoza niki cyakubaye kuryo wicuje impamvu waje muri sinema kuryo byagute n'igikomere n'uyu munsi byutse amarira atemba mu maso kwihanagura n'icyakubaye muri sinema cyatumye wumva wicuza impamvu wagiye muri sinema abanya nicuza impamvu yaje muri aka kazi ahubwo bari ibintu bikwaho runaka nk'uko nababwiye za mbogamizi ugahita uvuga ati kuba umusitari ntabwo byoroshye kuba umusitari yari igihe biguhesha amahirwe runaka ariko ntabwo njya nicuza impamvu muri aka kazi kuko ni akazi neza cyane n'akazi kantunze hari n'abavuga ngo muri sinema nyarwanda ngo ubukene buranuma ngo abenshi n'abasitari kuri social media ku buzima busanzwe nkawe kuva wajya muri sinema kugeza umunsi ni iki wavanyemo waguzemo inzu waguzemo ikibanza ufite imodoka cyangwa n'ibintu turi muri salo byonyine ni amabanga y'akazi uri kugira ngo njyare abafate bantege ni amabanga y'akazi umusore ase n'imfite business ni gute se akazi wavuga ngo karimo ubukene kandi kagutunze navuze muri rusange sinavuze muri oya muri rusange karadutunze buriya katadutunze nta nyungu kadufitiye twakavamo tukajya uvuga iki ku basitari n'ibyamamare babayeho mu buzima bw'ikinyoma kuri social media ariko ubuzima busanzwe ndabiberaho mu buzima nyine buri aho ngaho ujya utekereza kuzajya mu mafestivali mpuzamahanga ubigezeho ubitegura nta muntu wifuza gukora asubira hasi reka buri wese aba yifuza gukora atera imbere bibaye byiza amafestivali agiye atandukanye tukayajyamo ni byiza cyane kuko biba ari nuza ni seve nyine uyu munsi hari inkubiri y'amafilime ama-content creator utekereza iki kuri leta y'u Rwanda iduha umutekano amasare amabig arena za stade n'iki uvuga iki ku buyobozi bw'u Rwanda biborohereza abasitari kwisanzura bakishyira bakizana mu gihe hari ibindi bihugu birimo intambara n'ibindi bintu bitandukanye byakavuye uvuga iki kuri
politiki y'igihugu cyacu by'umwihariko n'umusaza. Ni umugisha cyane navuga twebwe ni impano cyangwa se ni impano Imana yatugabiye. Twebwe kwa dufite muzehe wacu. Ese mwari mwahura na rimwe? Mwari mwahura? Kumureba gutya nyine twabona. Bibaye ngombwa ko kino kiganiro kimugeraho akakireba akakubwira ngo Alphonsine mbwira ibibazo abo muri sinema nyarwanda na showbiz bafite mbikemure nk'umuntu uvuga bikaba mu gihugu afatanyije n'abafatanya kuyobora. Ni iki ubona Perezida His Excellency Paul Kagame yafasha showbiz nyarwanda ntango igira higera? Ako n'ubundi aradufasha byonyine icyambere umutekano, ko tudafite umutekano ndabizi neza n'ibyo dukorana nta n'ahantu byagera, kandi turi mu gihugu rwose cy'umutekano cy'amahoro cyisanzuye, ibyo dukora byose ubona rero hakirimo ibintu bikijegajega kuyashyiramo imbaraga. Ni bya bindi twakubwiraga nyine, ntabwo turajya kuri rwa rwego rwo muri filime zo hanze. Yego nakubwiraga ntabwo turagera kuri rwa rwego nyine filime wahoze uvuga nyine abasitari bo hanze urwego baba bariho, baba nyine ari abantu nyine ubona ko ni ibintu biri international nyine. Twebwe rero kubera ko ntabwo turagira ubushobozi bw'ibikoresho bihambaye n'ibyo hanze, biracyagoranye, turacyakorera ku ma YouTube channel ye, ariko kubera ko uko twatangiye nko muri 2009 nakubwiye tuza amashusho, uburyo bafataga amashusho n'uburyo ubu bayafata bigiye bitandukanye. Rero gake gake tuzagenda dutera. Hanyuma turasoje ikibazo cya nyuma, iyo uhuye n'umunyamakuru ari ibintu bizajya public, ni ikihe kibazo ufite ubwabo ko umunyamakuru yakubaza? Nta na kimwe nagira ubwoba kubera ko mfite ubushobozi bwo kugisubiza cyangwa nkanakireka. Ariko hari abasare batubwira ngo ntumva ngo ntuze kumbaza ngo kuri ibi ngibi. Nabikuriza se tibimbaze nage kugisubiza cyangwa nsubize. So ubyakiriye gute rero? Urumva ari we cyangwa ubyakire gute? Urumva ari we, tubwire. Hanyuma muri message akugeneye yona marira raje disi, hanyuma ari namarangamutima birumvikana uwo muntu nta kibazo turayimwoherereza. Ubyakire gute? Ese nirihe jambo rigukoze ku mutima? Nirihe jambo rigukoze ku mutima? Mu magambo yenda message akubwiye ni nyinshi, ariko nirihe jambo rigukoze ku mutima? Yo amarira raje ariko namarira y'ibyishimo birumvikana. Magambo yose arimo gusenga namara y'ibyishimo. Yego mbwira ko afite akazi ubona aragenda gusaba ni iki rero ubwira abantu bakurikiye imbere kamera za Surprise Empire Rwanda bashaka guhura surprise inshuti zabo, recommandation y'uburyo babonye niba wabishimye, abari hanze y'u Rwanda, bari mu gihugu, abasitari by'abamare, ni iki wababwira kujyana na Surprise Empire Rwanda twatumwe na mama wawe? First of all, murasa neza, uniform zanyu nyine murabona ko ari ibintu byateguwe. Yego rero nkibabona nari nyobose n'abayobozi se ari ikibazo cyafutana mu rugo. Yego nyine ukuntu mwambaye yego rero icyambere murasa neza, urakoze cyane. ikindi cya kabiri ntabwo nyine birimo akavuyo, muri abantu bake bategura ibintu neza. Yego uburyo mwiteguye akazi k'indi kumva. Yego keke. Yego turacyafite n'impano z'umwana n'impano ya bebe. kuri nk'uko mama bivuze ngo yabatumye ngo arisire neza yuko muranshimisha, muranshimishije cyane, mubaye abantu ba kabiri bantumbera uku kwezi. Hanyuma se uyu mwana namara gukura agahitamo wenda kutajya mu bya filime nk'ibyo mama we yayobotse, agashaka kujya mu bucuruzi, ntuzamubangamira, uzamuha uburenganzira ahitamo ibyo ashaka, cyangwa uzamutika abe umukino wa filime yose kivaho uzabuye? Oya, ntabwo niba nyina filime yawe usobanuye ko abantu banjye bagomba kuzakina filime, nakubwiye ngo umubyeyi ntureka amaranga y'umutima y'umwana we agakora, ubundi wowe ugashyiraho igitsure nk'umubyeyi ukamugira inama. So rero umwana wanjye nshobora kuba nyina filime umwana wanjye akazaba ari umusirikare,
cyangwa akazatwara indege cyangwa akazaba umuyobozi. We never know. Hanyuma umwana w'umukobwa umeze nk'uko wari umeze ukiri Igisenyi, ukiri umwana mutoya yifuza kuba icyamamare nkawe n'abandi basore batandukanye, afite impano ariko yarabuze ahantu apfumurira, avuga ati ntibyoroshye muri casting tuzi ko bintu bigenda ngo habamo kata. Ni iki wamubwira by'umwihariko umukobwa? Ikintu cya mbere nabwira umwana w'umukobwa bareke kwihutisha ibintu, barashaka ngo baze mu gitondo bajye bamenyekana, kandi ntabwo ibyo bintu bibaho. Buri kintu cyose wagezeho wavunikiye ubasha no kugisigasira. Gusa amahirwe aratandukanye, bishobora kuba byaramvunye wowe ukaza ariko bidaciye mu nzira mbi ugahita umenyekana. Rero mu gihe ubona biri gutinda ariko uwumva ukora ikikurimo, ntushake gutanga za ruswa, ntugashake gutanga ikintu runaka ikiguzi nyine kugira ngo umenyekane, kuko ibintu nk'ibyo nyine bijemo na ruswa ntabwo bitinda. Ikintu wagezeho utakivunikiye ntabwo ugiha agaciro. Hanyuma hari ibintu biri gutrendinga hanze ngaha mu itangazamakuru kuri social media, nawe uri umusanitsi twakora kukikubazaho, uvuga iki ku bantu bakundana babara bastabye mu bikorwa bikunze kubaho, ugasanga ibyo bari gukorera mu cyumba video bazishyize ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'uko bashwanye, ndabikuza nk'icyamamare. Kuko bitarambona nanjye mbibona ko ubibona. So niba ari ubutumwa bwa nyuma tutavuniganye ijambo watangiriza abazareba ino video, haba ari kuri mama wawe, kuri Surprise ya Rwanda, ku baturanyi n'abantu bose bakunze n'abakinnyi ba filime, kugera rwawe rwo gutwita no kubyara no gusurwa, ijambo dusoza ni ryawe. Reka mbere ya byose nshimiye mama, rero wanekerejeho noneho akanabinyuza ku bantu navuga ngo b'abanyamwuga. Yego. Akabinyuza ku bantu b'abanyamwuga. Yego. Mwabikoze neza, noneho ikintu kinunguye gusa muraza kumbwira umuntu waberetse hano. Ni ingenzi ariko twakwigira ibanga. Yego. Komeza. Kubera ko yanantanga. Ukomeza. Yego. Ndamushimiye cyane mama, ndishimye kandi ndagukunda cyane, urabizi. Guhorane muri ubu buzima, Imana ikomeze kundindire. Ikindi nabwira abantu bazadukurikirana cyangwa se badukurikiranye muri aka kanya, n'undi wese wifuza yuko muri intumwa, surprise. Ese impano y'umwana ntitwemera kuri kamera kugira ngo icyo bigutwaye umwana w'icyamamare agaragara icyo bitwaye? Ntabwo namugaragaza kuri kamera, usibye ko aranasinzira. Turagutuma noneho nta kibazo. Arasinzira, ubwo ndakakwimushyiraho. Baza kuyimushyikiriza. Hanyuma ndumva nasaba abo twazanye tugacinya akadeho kuri iyo ndirimbo ho gatoya, kugira ngo nano iyo ni indirimbo ya kampani, ni indirimbo nziza cyane yubatse ikoze ku rwego mpuzamahanga. Nimuze abo twazanye tugacinye indirimbo Surprise. Wagari gweno. Wagari gweno muze. Gweno muze. Hanyuma nyuma y'iminota 2 urafata keke uhaye abantu ibintu bigenda neza cyane. Kugira ngo natwere ukuntu wakira abashyitsi bagusuye. Karibu ku meza. Mva nawe birumvikana. So guys, angaha turi mu rugo kwa Alphonsine nk'icyamamare, ubona ko icyo nabonye cyo hari smart. Urategura kabisa. Harasa neza ku nkuta marido. Sabut. Wow. Sabut rwango iraryoshye. Iraryoshye. Delicious. Urashaka iki? Uri mu rurimi rw'Ikigande ngo oyagaraki. Iyongere.
abanyakabarebe hanyuma ubusanzwe ukunda umutsima cyangwa haravuga ati njye nkunda keke ku rwego byarenze urugero. Hari umuntu usanga keke ko niyo abantu bagiye mu bukwe keke uba ubona ari nyine abantu bose bakeneye kuyiryaho. Ese ubu hari nk'ibintu runaka amakeke amacapati sambusa uzi gukora ku buryo abantu bagusaba bategura amandazi n'ibyo? Capati wazikora sambusa ariko nanjye ubu ngubu ntundebe gutya maze ukwezi ndi kwiga kuri YouTube gukora capati gukora sambusa gukora amandazi ubu naguze ifarini naguze gukora ibya bindi bagira gutya hari agatama nshyira mu bikorwa kugira abantu bansuye najya mbibatekera bamujye kugura kuri butike ngende gukora capati ariko n'amandazi nayo nziho gato. Ya bon appétit. Merci beaucoup. Ino ndirimbo urayumva gute rero? So numva twasoreza ahangaha kiretse nk'ijambo rya nyuma nimba hari undi wifuza kugira icyo yavuga nimba nk'ijambo rya nyuma nka nyir'urugo umuturanyi reka nawe agire icyo avuga kuri Alphonsine nk'umuturanyi. Murakoze. Yego waratangiye kwibwira. Yego nitwa Nizigimana Daniel. Yego nkaba umuturanyi wa Alphonsine ninjye ukorera imbere hano muri Rembo binjiriyemo. Yego nkaba ariho mfite akavuriro kavura gakoresheje ibimera. Yego hanyuma rero hari nk'abantu batuye hirya no hino mu gihugu bifuza guhura n'umusitari guhura byonyine ngo anamukora afata agafoto we muranaturanye umunsi wundi uramubona ubyakira gute? Nabyakiriye neza kubera ko yaje hansanga guhera umunsi aza hano twabyakiriye neza twamwakiriye neza twaramwishimiye nta bintu byiza nko guturana n'umusitari. Yego cya mbere cyiza ahora asubwa n'abandi basitari ukababona byoroshye twashize n'iminsi n'abandi baje mbega hahora ibirori urumva rero ahantu hahora ibirori no kunywa no kurya birahahora rero turanezerewe. Hanyuma rero ubuzima bw'abasitari ubona gute nk'umuntu baturanye? Iyo tubabona hari cyase n'iki cyagutuye ku buzima bw'abasitari? nta bisanzwe nta birenze ariko iyo tubabona hariya nyine tubura ibintu nyine iyo wongeye kumubona noneho arayivuta ari kumubona ku mashusho kuri ya za YouTube nyine wumva biguteye curiosity ukumva wanavugana nawe noneho ukumva cyane cyane nk'uko akina filime ari umuturage yiyambitse nk'abaturage avuga urugoyi rw'iwacu nyine iwacu mu majyaruguru nawe nyine majaruguru. Yego ariko tuvugira mu kigo tukane mu kigo yica biremewe tuvuge mu bw'iwacu cyane mu kigo yica. Ibirori bya mbere bishingiye ku rukundo amateka agaragaza ko bimaze imyaka miliyari arenga kuva ku bya Adam na Eva n'amagingo ya nta birori biragaragaza ubudasa nk'ibyateguwe na Surprise Empire Rwanda. Ese niwe wagize isabukuru y'amavuko cyangwa murishimira imyaka mumaze mubana? Ni umunsi mpuzamahanga nka Mother's Day, Saint Valentin cyangwa n'iyindi minsi wanatunguramo wawe ukamuha impano ifite icyo isobanuye mu rukundo rwanyu. Ni ukuzamura abakozi mu ntera cyangwa murishimira ibigwi mugezeho nko kuzamurwa mu ntera cyangwa guhabwa izindi nshingano. Urashaka kugaragariza umubyeyi cyangwa indi nkuramutima kuzirikana ibyo yagukoreye. Diaspora turabizi murashaka gutungura abanyu ariko kandi kuhaboneka biragoye. Turi inzobere mu gutegura ibirori nk'ibi kandi turi abanyu. Ni ukubafasha ibirori nk'ibi bikagenda neza nk'uko mubyifuza kandi bikanasiga amateka atazibagirana hagati yanyu. Nimucikwe n'aya mahirwe Surprise Empire Rwanda tubazaniye. Turabibafashamo nubwo mwaba mudahari. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788818860. Iyi nimero iba no kuri WhatsApp cyangwa 0795229996. Wanadusanga kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu zose ni Surprise Empire Rwanda. Surprise Empire Rwanda, happiness